urupfu rwe bamushotaguye imigeri afite indamezi umunane. Urwo rupfu rwarambabaje, bamushotagura imigeri, amakuru atubwira ko yarinze apfa ari imigeri yonyine bakimutera. Ariko abana babiri batoya barirukanse, babonye batangiye guteranya imigeri bariruka. Bamaze kwiruka nk'abandi bari bakuru, bo bahita babafata intambwe zirafata zibajyana mu ruzi. Umubabaro mfite n'agahinda mfite k'ibyabaye, maze kumenya ko iwacu bose bapfuye naho nashakiye nabo bose barapfuye, ndavuga ngo ikintu cyabimara ni ugusenga gusa, nkareba ko nagira imbaraga zizanshoboza kurinda ubugingo bwanjye ngo butangirika muri iyo mibabaro, ndebe ko ntazigira mu ijuru. Numvaga aricyo cyonyine ibyiringiro byo kubaho numvaga byo nta bihari. Barambwira bati dufite umuntu wishe papa, turahura tukabona afite ipfunwe rikomeye, nubwo watanze imbabazi muri rusange ariko dukwiriye kumwicaza tukamubwira ko tumubabarishye, hanyuma tubijyaho inama tubishakira inzira. Ntabwo byoroshye, nimwumva mbivuga mutya ntimugire, ni urugendo rurerure. Murumve guhera mu kwezi kwa cumi twamuhaye imbabazi mu kwa mbere, tukibaza inzira bizacamo twarazibuze. Uyu munsi tukumva twayibonye, ejo byarangiye tukavuga ngo iyi nzira nayo izamugora cyangwa se natwe izatugora. Ariko bibiri bambe mu kwezi kwa mbere kwa 2022 nibwo twamuhamagaye. Mu kubona uwo mubiri rero wabonetse, nari maze hose ndimo kujya guhingira aba bantu bafunguwe, twagiye gukora ibikorwa byo kujya kubahingisha muri ubu bumwe bwacu nyine dufitanye nabo mu biganiro twari twaragiye tubaha by'isanamitima. Umunsi umwe nagiye guhingira umwe muri abo bantu, maze kubona umubiri numbangiza ikibazo gikomeye, ndabasubiye inkuru kuko ndayibwira abo bantu bafunguwe barayakira bate? Ubu se ndabigenza numva ndacecetse, ariko bigeze aho numva nane kuzabibwirwa n'abandi kandi n'ibyo mwarimu wabo. Ngaruka iwacu noneho mu kirokore tubigenza gute, kuko ugiye gukora ubushakashatsi usanga mbihanganira abarokore kunyumva, simbivuze nabi ndabivuze kugira ngo dukire, ariko usanga abakristo benshi bararwaye, kandi ariko nubwo barwaye bazi ko ari bazima, bamwe abandi bihisha mu mwuka, abandi bakavuga hari ahantu mwarimu igeze kuvuga avuga ati nyine ndagerageza ndasenga cyane kugira ngo nzigire mu ijuru. Kikare ari akamenyetso iwacu tureberaho depression. Abarokore iyo bihebye ntabwo babwira Imana ngo abababaye abadakizwa abo baravuga ngo Mana, rero bariyahura. Reka tube mu magambo asobanutse, ashobora kwiyahura udakizwa, ariko twebwe abarokore iyo twihebye turavuga ngo Mana rero rwose ngo nyeza unyitwarire. Nitwa Murekatete Faina, ntuye mu murenge wa Kigali mu kagari ka Nyabugogo mu mudugudu wa Gakone. Ndi umuvugabutumwa nk'uko bari bamaze kubibabwira. Ndi umubyeyi ufite abana babiri b'abahungu, ariko ni abasore kuko n'abana bavutse mbere ya Jenoside. Umwe afite imyaka 34, undi afite imyaka 30. Mbanje gushimira Imana yunamuye igihugu cyacu cy'u Rwanda, umunsi abanyarwanda tukaba turiho kandi turiho neza. Imana ishimwe. Nshimiye itorero ryacu rya DPR ryateguye umwanya mwiza kugira ngo twicare aha ngaha, hanyuma tubwire abantu kugira neza kw'Imana, tubwire abantu imbaraga z'Imana, tubwire abantu ko gukira bishoboka, hanyuma umuntu yamara gukira agakiza n'abandi. Navukiye mu murenge wa Mageregere, ariko uyu munsi ntuye mu murenge wa Kigali nk'uko nabibabwiye. Jenoside yabaye maze imyaka 5 n'amezi 7 nubatse urugo. Nari mbyayemo inshuro 3, sibyo ko ntagize amahirwe yo gukomeza nyine kugira abo bana bose muri Jenoside mo hagati mu minsi twarimo nyine y'uruzerero nk'abanyarwanda muri rusange. Umwana nari mfiteho umukobwa yitabye Imana azize uburwayi butazwi, urumva nta n'ubuvuzi bwari buriho, hanyuma nsigarana abo ngabo babiri. Mu ijoro rero rya Jenoside, mu gitondo cyaho nibwo twabyutse muri radiyo, numva ibintu bisamiranye ibirwa ibyo ari byo, ariko umugabo nyine ahita ambwira ngo Habyarimana yapfuye. Mu mwanya muto nari nsohotse ngiye hanze ndimo mvugisha abana ibyo tugomba gukora bya mu gitondo, mbona abavandimwe twari dufite bari batuye ku giti cy'inyoni, abadamu bamwe bari abamubyara w'umugabo mbona barafite imitwaro, barafite abana nyine bahunze. Barambwira bati Faina uracyari mu rugo, ibintu byakomeye. Ati mubyara w'umugabo wawe amaze gupfa, bari basize hamaze gupfa mubyara w'umwe,
subira mu nzu ndabimubwira arambwira ngo arabona ntaho ubuhungiro buri ngo rekaye nimureke yiryamire cyuko arambwira ati cyo mbona cyaba cyiza fata abana hanyuma mugende yari afite bakuru be babagaharuguru yacu ho gatoya ati ubu ugiye ruguru hanyuma natwe turaba turi ibyo byerekera njya mu nzu mfata imyenda ndambara aranseka aramwe siko ndabambaye nk'ugiye gusenga ndavuga ninapfa mfe neza ariko byari mu mugambi w'Imana kuko nibuka ko icyo gitenge cyari igitenge gishyashya cya superi narakibanye mu mvura yose hanyuma ndokoka ari cyo mfite nkomeza no kukibana rero uwo munsi nibwo twavuye mu rugo ntandukana n'umugabo kuko twageze haruguru gataho yarandangiye mu bavandimwe we ngo naba ariho njya mbe ndi kumwe n'abandi hahita haza ibitero bitandukanye nyine abantu turirwa nka dukwira imishwaro dutandukana uwo munsi ntabwo twongeye kubona nagiyewe aho rero twagerageje guhungira hatandukanye ibitero byarazaga byazanye ne twageze umugisha ukomeye agace twari dutuyemo hari ikarama hari abantu bafite umutima muzima iyo haza kuboneka abanyarwanda bameze nk'abo hari kurokoka abantu benshi hari hatuye abantu yego hari interahamwe ariko hari n'abantu bagifite umutima muzima muri ubu buhamya ndimo ntanga ndumva nashimira umupasiteri witwa Rwagahinima Abeli yakoze umurimo ukomeye bari mu kiruhuko cy'izabukuru niwe muntu wagize uruhare kugira ngo uyu munsi mbeho n'abana banjye kuko yamenyaga ko ibitero bije mu rugo akatujyana mu bihuru twajya mu bihuru ako kana gato nari mfite kari gafite amezi umunani umugore akagasigarana akakararana yagashyize no kwibera akajya konsa n'uwo mukuru bakatwikira bakava mu rugo rwabo bakagenda hanyuma rero byabamenya ko bagiye kuza gusaka mu bihuru bakadukora tubaho ngaho muri ubwo buzima ariko abantu bapfa abantu benshi cyane hari abo twabaga turi kumwe turirenga nk'icumi wenda twihisha ahantu hanyuma igitero cyaza bamwe bagakwira imishwaro kwabo bandi kwabo bigatuma rero mu wundi mwanya ukurikiye numva amakuru avuga ngo barunaka n'abanyiranaka bose barapfuye abantu benshi bari batuye muri ako gace twari dutuyemo n'abari batuye mu gice cya Nyabugogo bari bazamutse bavuga ngo wenda niduhungira hafi y'urusengero twahakirira kuko urusengero rw'ikarama rwa rwubatse hariya hafi ariko byaranze hari interamu nyinshi zikomeye zihiga abantu barapfa ku bwinshi ibintu biba bibi hanyuma rero umupasiteri giye gukomeza kumbaho cyane akomeza kugerageza ibyo ashoboye byose mpamvu umushimiye yari afite abavandimwe be nabo bari interamu batuye ku irembo rye ariko bakoze ibishoboka byose bahisha abana ku buryo nta muntu wigeze umenya ko abo bana bahari iyo babonaga baje umugore ahita agafata inzira akagenda adafite niyagiye hanyuma ndahaba muri icyo gice cy'ikarama ariko biza kugera ku munota wa nyuma aho ubona binaniranye burundu binanirana rero ukuntu byagenze nari mfite muramukazi wanjye yari mushiki w'umugabo wanjye twarabanaga muri ubwo buzima bwa buri munsi pasiteri nyine twese yaratwishingiye umunsi umwe ari nijoro aje kutureba tuzaniye igikoma cyo kunywa aratubwira ati mbazaniye agakuru keza tuze kameze gute uwo mukecuru nyine wari mu kuko ari we nyina w'uwo mudamu yarakiriho tubwira ati bibi wanya ariho uwo mubyeyi ahita yishima cyane aravuga ngo mu gitondo arajya kumureba pasiteri aratubuza ati ntimugende interahamwe zabafata ntimuzi isaha zisohokera ntimuzi n'igihe ziryamira hanyuma uwo mudamu mu rukerera rwa saa cyenda n'igice arambwira ngo fayise nakwihangana ngiye kureba umubyeyi wanjye ahita mubuza ndamubuza nubwo porinariya barakwica rwose wigenda arambwira ngo ya ndumva ngiye kureba mama mu kugenda kwe rero ikintu cyambabaje umutima yajyanye n'abana abana ndabinginga arafite abana batanu bakuru ndabinginga mwa bana mwe mwigenda abana barananiye baramwanga ngo tujye kuri nyogokuru nkora ibishoboka byose biranga kugira ngo mbabuze birangije baragenda hanyuma mu kugenda babonanye na mukecuru bamaze kubonana aravuga ati rero wa mwana we nimwirukanye mugende aha ngaha nubwo mureba mpari mpari ariko mfite abarinzi ijambo bambwiye barambwiye ngo umunsi bazashyingura Habyarimana ngo bazamunyorosa cyari umukecuru muremure cyane hanyuma rero nimuva aha ngaha kuko ubu interahamwe zishinzwe kundinda zigiye kuza kureba ko naramutse barahava n'abana bakiva mu rugo hari ahantu hari amahuriro y'imihanda bahageze bahasanga interahamwe ariko mu bigaragara bari abantu basanzwe baziranye ari abaturanyi bisanzwe bamubonye basa n'abantu bamuzanye ibintu by'uburyarya baramwishimira cyane nkuko ngo turanezere kuba ngo umugore wa Emira akiriho
hanyuma baravuga ati nubwo umugabo yapfuye wowe bakaba barahashenye ariko turagushakira ahantu ho kuba hariya mu isantere n'abana bajye tubafashirizaho. Bakoresha ayo mayeri arangije bamubaza amabanga yose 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 arayababwira, arangije arababwira ngo nsize fayena abarangira nari ndi mu gihuru, ababwira ukuntu umupasiteri abadufashije muri iyo minsi yose. Hanyuma birangiye urupfu rwe bamushotaguye imigeri, yari afite inda y'amezi umunani. Urwo rupfu rwarambabaje, bamushotagura imigeri, amakuru atubwira ko yarinze apfa ari imigeri yonyine bakimutera. Ariko abana babiri batoya barirukanse, babonye batangiye gutera nyina imigeri bariruka. Bamaze kwiruka nk'abandi bari bakuru bo bahita babafata intambwe zirafata zibajyana mu ruzi. Hanyuma rero uwo munsi nibwo byambereye bibi cyane kurushaho, kuko inkuru yari imaze kwamamara cyane. Pasiteri nawe nta kintu yari agifite cyo gukora, ariko tugira umugisha interahamwe ivamo iragenda ibwira pasiteri ayo makuru yose, baravuga bati none interahamwe zimanutse zigiye muri cya gihuru. Amakuru atubwira ko amahirwe nagize ni uko zageze mu nzira zihura n'abandi bantu. Sinishimiye ko bapfuye, ariko urumva Bibiliya ni ikivuga ngo hari igihe Imana itanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Batinda rero basa n'abantu barimo kurwana n'abo bantu bashaka kubica, bituma ya nterahamwe icyo yari imaze kubwira pasiteri ko bagiye kuza kundeba. Pasiteri aza yirukanka araza nkura mu gihuru. Ngeze mu nzu iwe nsanga nyine abantu bose barahuzuye, babuze ikintu cyo gukora, baravuga ati rero keretse kumujyana akajya kuba mu Kigali. Mu Kigali aho bavugaga ntabwo habaye jenoside cyane, nubwo yahabaye bakica abantu ariko si cyane nko mu bice bya hariya mu kagari ka Nyabugogo, kuko habaga ikigo cya gisirikare. Icyo kigo cya gisirikare rero bishe abantu bamwe ahagana i Muganza epfo, abasirikare baragenda bahita bavuga bati umuntu wongera kwicana natwe turamwica. Bari abakristo abo basirikare babaga aho ngaho, bituma hataba ubwicanyi bukomeye cyane nk'uko ahandi byagenze. Mu buryo bwo kunjyanayo batangiye kuvuga bati turebe ukuntu twamujyana. Interahamwe ziba zirazamutse zizamutse zivuye aho nari ndi bambuze, bahita bamfata vuba vuba. Sinzi urundi rugo banjyanyemo barunshyiramo, bavuga bati reka nibura tube tumuhisha aha ngaha hanyuma turebe uburyo twazamujyana. Kujya mu Kigali byaragoranye birananirana, kuko nta nzira n'imwe yari hari bagombaga kunyuzamo, barindira ko hazabaho wenda kugwa kw'imvura. Hanyuma rero hari umunsi umwe haguye imvura, imvura iguye nyine hari umupolisi wakoraga muri Nyarugenge bikiri komine Nyarugenge, araza aramfata antwara muri iyo mvura aranjyana. Ariko ngenda ntajyanye abana, ko twamanutse tugiye kureba abana bamaze kubona ko iyo nkuru yasakaye gutyo, uwo mudamu abana arabafata. Hari undi mukeba wanjye wari uhari wari utari wapfa, umugabo yari amaze gupfa ariko wakiriho, ngo aza kumenya iyo nkuru aza gutwara abo bana. Aje kubatwara rero banga kubamwima, aravuga ati twe kumutera umubabaro, aravuga ati byari byose fayina yapfuye nimuduha abana bacu. Babuze uko babigenza barabamuha. Noneho mu kugiye gufata abana nanjye mvuga nti sindi bugende ntajyanye abana banjye, mpageze nsanga nabo bongeye bahunze. Umunsi wambereye mubi, mba umubabaro mwinshi. Ndavuga ngo kugira ngo ngende ntajyanye abana banjye ndicara ku itongo ryanjye kugeza igihe bari buze bakanyica, cyangwa se mu kimwe munyemere dukurikirane tujye gushaka ahantu abo babyeyi bagiye bampa abana banjye. Hanyuma uwo mupolisi arambwira ati rero fayina ihangane, gupfa k'umuntu ni umunota umwe, nibura uwo kubaho nyemerera nkujyana abana ndajya kubakuzanira. Urabazana se uramenya bariya? Ati ndasigara nshakisha amakuru. Igihe tukirimo dusigana interahamwe ziba ziraje. Urugo rwanjye ni urugo rwashenywe mbere, ko rwari rurimo ubutunzi. Bavuga bati nta handi hantu umuntu yajya gukura ibintu keretse kwa Karangwa. Bahashenye rero mbere. Hanyuma nibwo nageze aho nyine ndabyakira, turazamuka turagenda, agenda anyuza mu ntoki imvura itunyagira. Ariko mbona ngejeje aho yagombaga kunjyana. Rwa rugo rumwe bari batekereje kunjyana mu rwa rugo musaza mama yari atuyemo, ariko nabo urumva barabahigaga. Hanyuma rero tuhageze namaze iminsi ibiri ntarabona abana, mfite umubabaro mwinshi. Ariko Imana iza gukoresha abantu bagenda bashakisha aho babyeyi baba bari, baza kubageraho. Babagezeho barabwira ati rero ntabwo dushobora kubaha abana bacu, turabizi ko fayina yapfuye, ntabwo turi bubahe abana. Baravuga ati mugende muzane ikimenyetso cy'uko ariho. Ubwo nabwo ibindi bibazo nyine ababyeyi barabimana. Ariko byageze hagati baraza, nari narahunganye Bibiliya mpungana n'irangamuntu yari iri muri Bibiliya. Noneho baje kubera ko iyo Bibiliya uwo mudamu yari ayizi, ndayimuhereza uwo mukobwa wari uje kundeba, mushyiriye Bibiliya arabizi neza, iyi Bibiliya yari ayizi. Nugerayo arabyemera, natabyemera muri Bibiliya harimo akarangamuntu kanjye ukamushye.
cyokora bageze baravuga ati byari byo byose tukuzi nk'umurokore ntabwo watubeshya. Hanyuma rero bamuhaye abana barabazamukana barabanzanira, basigarana umwe muri bo wari mukuru. Bavuga bati ntabwo abana bangahe bose yazana bashobora, umwe baramusigarana nta kibazo, ariko abo babiri bandi barabanzanira. Hanyuma rero urwo rugo nabayemo, narubayemo ariko nabwo ntabwo byambereye byiza kuko inkuru yarongeye iramenyekana. Ariko imenyekana nyine hari umuntu umwe wari utanze amakuru avuga ko ari aho ngaho mba muri urwo rugo. Bigeze mu masaha y'umugoroba, narimo amaze nk'ibyumweru nka bibiri, umunsi umwe numva ibintu by'ibikweto, ndavuga ibyo aribyo byose ubu ni abasirikare, numvaga ari inkweto za gisirikare. Sohoka mu nzu, numva muri njye hajemo gusohoka, mpita nsohoka mera nk'umuntu uri mu mirimo yo mu rugo, nca kuri nyir'urugo yicaye ku muryango n'umugore we, njya mu gikoni. Abasirikare babaraje baramubaza ngo wa mugabo we turashaka inyenzi ziri muri iyi nzu. Mugaruka ati ngira iyi nzu rwose usibye abana babiri barimo baryamye batoya, nta nyenzi zihari. Bati sugira abagore babiri, avuga ati mfite umugore umwe. Bati utari uwawe ni uwushye. Aravuga ati nuriya mudamu uri mu gikoni ariko ni mwishywa wanjye, jenoside yabaye ari ahaburahana nyura ngo ataye. Bati niwe twashakaga ko twari tubizi ko ahari. Baramubwira bati ngwino. Ndagenda mpeka umwana umwe, undi ndamwihora aragumya araryama. Ndasohoka, hanyuma tugeze ku muhanda, hari ahantu bugufi bw'umuhanda, abantu benshi nyine baranshungera. Nuri kugushungera rero nibwo abasirikare bavuze bati rero iyi karitsiye yanyu ntacyo mwakoze. Bakajya bareba umuntu gutya kuva ati wowe uri umututsi, bareba undi bati uri umututsi, mbese babashyira ahantu benshi bavuga ati mwese muri abatutsi, rero iyi karitsiye igomba gukosorwa. Baravuga ati ariko reka tubanze tuvanemo iyi nyenzi kazi. Barongera barantambikana, bangejeje hirya gatoya nibwo umusirikare umwe yavuze ngo tumwice. Undi aravuga ngo oya ntabwo tumwica, kubera ko njye ntinya bibiliya. Umusirikare avuga ngo njye ntinya bibiliya. Aravuga ngo ntawamenye iby'iyi bibiliya ngo ntabwo mwica. Undi ahita avuga ngo noneho madamu ngwino ngo tukujyane mu ishyamba ngo nituvayo ngo acyo tukubaze ngo turagaruka. Mutima uhita umbwira ngo nimba kujyana mu ishyamba barakora ibiki. Mpita nicara hasi, bavuga ijambo rikomeye avuga ngo dore agasuzuguro k'inyenzi, ndihangana ceceka ndabihorera. Hanyuma birangije mu gihe bakirimo gusigana avuga ngo ariko wabirangije, wabirangije, ubundi ugutegereje icyo umwabwira, undi ngo wabirangije, undi nawe ngo wabirangije. Bahita bahamagara, bahise bazamuka birukanka. Uwo munsi nawo mba ndawurokotse gutyo, ariko inkuru irongera iramamara isubira ikaramu, iyo nawe ndi naraturutse ko fayina akiriho. Byabaye birebire rero uwo munsi nawo mbera mubi, kuko barambwiye bati rero ubu gisigaye ni ukuva muri uru rugo tukareba ahandi hantu twakujya. Ndabona nta handi hantu ndi bujye, si ngiye kujya nk'umpora nteza ibibazo abantu rwose, nimba bihore nibaza nibashaka bananyishe, ariko nta handi hantu njye. Ariko kuko Imana ifite umugambi w'uko uyu munsi nzaba ndimo kuvuga kugira neza kw'Imana, byabaye ngombwa ko bamfasha. Abasore babiri bari abarokore bajyaga baza gusengera hariya nyine mu rusengero rw'ikarama, hanyuma baraza barambwa ati rero aho kugira ngo upfe twemere tukujyane iwacu. Ndababwira ni oya nta hantu ndi bujye, ahubwo umuntu wamfasha ni uwansubiza ikarama aho naturutse, nkayoboza nkamenya ahantu mukeba wanjye ari na muramukazi wanjye nari ngifite icyo gihe, hanyuma nkagenda nkabana nabo tukazapfana. Barambishe nyine barambwa ati turi bukujyane ku kagoroba. Mu mugoroba rero uwo muhungu yaraje umwe muri bo azana bashiki be babiri baheka abana, turangije baranjyana. Ariko mbona turazamuze, siko tuzamuka, barambwira ngo niyo nzira. Ni ukugenda abantu bajijisha nyine ntabwo bamenya interahamwe ziba ziri. Baranjyanye bangejeje ruguru gatoya, mbona banambikanye banjyana mu rugo rwabo. Urwo rugo narubayemo, hanyuma jenoside irangira ariho ndi. Imana igira inzira zo gutabara abantu bayo, jenoside yarangiye ndi muri urwo rugo. Jenoside irangiye nagize imibabaro myinshi, kuko nahise nihutira cyane gushakisha amakuru. Vugana ibyo byose iwacu nagiraga umuryango munini w'aho mvuka, buriya abantu barahari. Hanyuma tubarijije bakatubwira ati aba bagiye babajyanye mu ruzi, abandi byagenze gutya, papa we bamwiciye mu nzu yanze guhunga, avuga ngo yari yubakiye nta buhungiro buri, mama bamujyanye mu ruzi n'abandi bana, mbese inkuru warazimbwa. Ariko numva sindimo kubyuma, navuga ngo nzaruhuka ari uko ngiye kureba. Ngezeyo rero bampa amakuru neza, baramubwira bati nta muntu iwanyu warokotse keretse umwana umwe mutoya, namurushaga imyaka 15. Hanyuma nyuma yaho rero nibwo naje kubona uwo mukobwa, araza nyine tubana aho ngaho muri urwo rugo. Ariko byageze aho tubona kuba mu rugo rwaduhishe gutyo, hanyuma tubona bitazakunda, turavuga ngo reka tujye kubana n'umukecuru wari nyogokuru. Uwo mukecuru wari nyogokuru twaramusanze turabana, ariko muri njye yaravuze ngo mu isi ntaho, mu isi ntaho.
twahura n'ibibazo byinshi byinshi bikomeye kugera ku rwego uwo mwana we yambwiye ati sinshoboye kuba se ndi umurokore ngo ndihanganye nkawe jyewe ndigendeye yafashe inzira rero nyine ndamuganiza ngo tugumane twihangane biramunanira ajya kwishakira ariko uyu munsi n'umugore afite urugo afite n'abana ndabishimira Imana nabyo ko yamufashije nawe ikamurokora tukaba turi kumwe ntari jyenyine hanyuma rero muri ubwo buzima bwo kuba umukecuru narahabaye bingoye ariko Imana yari yarampaye ikintu gikomeye cyo gusenga muri jye nkomeza kuho nsenga numvaga umubabaro mfite n'agahinda mfite k'ibyabaye maze kumenya ko wacu bose bapfuye naho nashakiye nabo bose barapfuye ndavuga ngo ikintu cyabimara ni ugusenga gusa nkareba ko nagira imbaraga zizanshoboza kurinda ubugingo bwanjye ngo butangirika muri iyo mibabaro ndebe ko ntazigira mu ijuru numvaga aricyo cyonyine ibyiringiro byo kubaho numvaga byo nta bihari navuga ibyarabyo byose nubwo jenoside irangiye ariko urupfu inzara izanyica nkibaza nzakora iki nkumva nta kintu nzashobora gukora se ninde uzanyita nkumva ntawe uhari ariko ndashaka kubwira abantu banyumva ko Imana ifite abantu Imana ifite abantu Imana ifite umuryango mugari yampaye abantu uyu munsi sinamenya ngo nashimira nde nkareka nde kuko abantu bose bagize uruhare rwacu mu buzima nge n'abana kugeza kuri uyu munsi rero nyuma muri iyo myaka igera muri 14 mu myaka igera kuri 14 niho itorero ryangiriye icyizere ndimpa uyu murimo w'ubuvugabutumwa numva nabyo birasa byabaye nk'ibingora kubera ubuzima nari ndimo ariko kuko nari mbizi neza aho biturutse nari mbizi neza aho bivuye ndabyakira ndashimira Imana ko guhera muri 2007 kugeza kuri uyu munsi Imana yandindiye mu murimo wayo kandi nkaba numva ndi umukristo mbishimiye Imana ntabwo ari imbaraga si amaboko si ubwenge ahubwo ni Imana yabikoze ikindi kintu numva nongera gushimira Imana abo bana muri ubwo buzima bwanjye ntari nshoboye naragerageje ariko ni nayo mpamvu ijambo ry'ubudaheranwa batubwiye umuntu aba agomba gukora ukagerageza Imana aho yaguhera umugisha nta muntu uhamenye naracuruje birananira ndahinga byo nkabishobora ariko urumva guhinga kuboko kwanjye na byose ntibyakundaga kubona wenda nabona umusaruro watunga abana wenda ngusagurire n'isoko nagerageje kwiga imashini ndi umukecuru ndabivugira kugira ngo abantu bagerageze gukora kugira ngo babeho be guheranwa n'agahinda ariko muri ibyo byose Imana ikagenda ifasha kugeza kuri uyu munsi nta mwana wibye nta mwana wasabirije nanjye umwanjye sinigeze nitesha agaciro nakomeje kwiyubaha nkomeza kwiyubaka kugeza kuri uyu munsi turiho n'abana kandi mbona tuguwe neza abana rero Imana yaradufashije bariga umukuru w'izi bintu bya mekanike hanyuma umuto ya nawe yariza arangiza kaminuza ubu turaho mu rugo kandi mbona nabo bari mu nzu y'Imana bakorera Imana nabyo numva ari igitangaza gikomeye muri ubwo buzima rero bw'iyo myaka namaze imyaka igera muri 19 makuru uwo mukecuru ntafite ahantu ho kuba 2012 nza kwisa n'umuntu ugenda wisuganya gake gake mbona akabanza gatoya abantu babimenye baza kumfasha kugira ngo twubake muri uko kubaka rero nahuye n'ikibazo gikomeye nacyo cyababaje umutima wanjye twubatse dufite icyangombwa ariko nyuma cyitwaga icyangombwa cyo kuremera umuturage ko cyari icyangombwa nyine nahawe n'ubuyobozi ariko haza kuba munyene umwuka ntamenya niba n'uwa satani umwuka wa satani baravuga ati nta kuntu umuntu w'umupfakazi yakubaka inzu ingana nka kuriya irasenywa ariko ishenywe ubuyobozi dufite bwiza burabikurikirana urwego rwayishenye ubuyobozi buri hejuru bwarakurikiranye kugeza ko ikibazo cyaje gukemuka gikemuka bampaye indi nzu nziza hariya muri uwo mudugudu nababwiye bagakoni ubu niho ntuye aho ntabwo nabura gushimira Imana yabikoze gutyo ikoresheje ubuyobozi dufite ubuyobozi bwiza bwita ku baturage nabyo mbishimiye Imana hanyuma maze kugera mu buzima navuga ngo bwo kubakwa n'Imana n'igihugu kidufashije abana bamaze gukura ndi nahaho ngaho nyine mu nzu naje kumenya inyigisho zingizi itorero ryacu zirimo zigisha abantu zisana mitima 2019 njya mu isana mitima hanyuma njya mu mahugurwa abereye muhanga ngezeyo nimenyaho ikintu ntari nzi numvaga ndi muzima numvaga narababariye abantu numvaga Imana nshyize mu mutima w'imbabazi ariko mfite uburwayi bwanjye nge ntazi ku giti cyanjye icyunamo cyabaga nk'uko sinashaka kumva radio mu buzima bwanjye bwose numvise radio uhereye muri 2020 indi myaka yose sinashakaga radio televiziyo sinashoboraga kuyireba aho imibiri yabonetse sinashoboraga kujya gutabara mbese nari mfite ihungabana ntazi ariko nkumva nta kintu simbimenye ko rindimo hanyuma rezo nyisho maze kuziga
nibwo nahise nanjye numva muri gihe hari ibintu bihindutse kandi bikomeye. Navuyeyo numva aho imibiri yabonetse najya gushyingura, hanyuma aho abantu bagiye ku kiriyo bambaye kumucyunamo nk'uko nguko nkumva najya mu biganiro nk'abandi, ntangira kubijyamo, ntangira kubibamo. Ikindi kintu nakuyemo gikomeye, Imana yampaye imbaraga muri uwo mutima w'imbabazi nari mfite, ariko yampaye imbaraga noneho zo kwinjira, kuko nari maze kwigishwa ibintu bigendanye n'iryo sanamitima, amenya ko abantu barwaye. Ndavuga ngo ubu buvuzi muri njye, izi nyigisho bampaye, uyu mutima wawe nkwire nanjye kuwuha abandi. Twatangiranye rero n'abamahoro abangaba mu murenge wacu wa Kigali n'ubuyobozi bwacu bwa paruwase, tujya ahantu mu murenge wacu nyine wa Kigali, ahantu ku kagari ka Mwendo na Rwesero, twakora izi nyigisho z'isanamitima. Uyu munsi dufite itsinda ryiza ry'abarokotse, hanyuma riri kumwe n'itsinda ry'abafunguwe, basabanye n'imbabazi ku mugaragaro, kandi abo bantu iyo barebye wumva umuntu yumva aguwe neza, kuko baratubwiye abo bafunguwe baratubwira ngo bo bakimara gufungurwa bumvaga baba mu mazu yabo, ntibagere mu bantu ko baga bafite ipfunwe rikomeye. Abacitse ku icumu nabo baravuga ati twumvaga tutashaka kubareba, ariko uyu munsi babanye neza, barasurana, batahirana ubukwe, baratabarana, mbese ni ibintu byiza cyane. Muri icyo gihe rero nabonye Imana ihoramo ibitangaza bikomeye. 2018 twigeze tubona umubiri wa murumuna wanjye turawushingura, ko mu bintu byambabazaga ntabwo twari twagize tubona umubiri ngo tugire n'umuntu n'umwe wacu dushingura bikambabaza. 2018 tubona umubiri w'umwana mutoya turamushingura, hanyuma 2019 nabwo twagize amahirwe yo kumenya ahantu papa yari ari, kuko yari bamwiciye mu nzu, ariko umuntu wari wamushyinguye agira ubwoba bwo kuvuga ahantu aherere kugira ngo tumushyingure. Ariko nyuma hamwe no gusenga Imana imukorera ku mutima arahaturangira, turamushyingura icyo cyanyomoreye umutima. Muri 2022 mu kwezi kwa cumi, abana turicara barambwa ati rero mama, urupfu rwa papa wabo yapfuye jenoside isa n'iyenda kurangira, kuko yabayeho nawe hishahisha ahantu hatandukanye. Hari n'umugabo umwe w'interahamwe ukomeye cyane witwa Seti, abantu benshi baramuzi, ariko yamubitse mu nzu y'amaramu hafi ukwezi kose, ariko igihe cyo gupfa k'umuntu iyo cyageze nta muntu gitangira. Rimwe rero azamukaje muri karitsiye aho twari dutuye, ahageze ahura n'interahamwe ziragenda ziramwicaza aho ngaho muri karitsiye. Umuntu umwe mu bamwishe, abana baranyicaje muri 2022 mu kwezi kwa cumi, arambwira ati mama, dufite ikibazo twumva dushaka gukemura. Kimeze gute? Barambwira bati dufite umuntu wishe papa, turahura tukabona afite ipfunwe rikomeye, nubwo watanze imbabazi muri rusange, ariko dukwiriye kumwicaza tukamubwira ko tumubabarishye, hanyuma tubijyaho inama, tubishakira inzira. Ntabwo byoroshye, nimwumva mbivuga mutya, ni urugendo rurerure. Murumve, guhera mu kwezi kwa cumi twamuhaye imbabazi mu kwa mbere, tukibaza inzira bizacamo, twarazibuze. Uyu munsi tukumva twayibonye, ejo byarangiye tukavuga ngo iyi nzira nayo izamugora cyangwa se natwe izatugora. Ariko bambe mu kwezi kwa mbere kwa 2022 nibwo twamuhamagaye duhura nawe ahantu, yo ni umwana umwe kuko ndadahari, turamwicaza, turamuganiriza, turamubwira ngo turashaka kuguha imbabazi ku mugaragaro, atari bya bindi we nabyo muri gacaca muri rusange, wowe ku giti cyawe turashaka kuguha imbabazi. Aravuga ngo muhore ikintu gikomeye, kuko ngiyewe byari byarananiye kubegera. Rero dufite umuti wakiza abandi, niyo mpamvu numva ashaka kubwira abanyumva bose ko dukwiriye gufashanya kugira ngo igihugu cyacu gikire. Aratubwira ati buriya nubwo mwabonaga twize tugera igihe kimwe umukecuru twabonaga arapfa 2017 ngo aza kudutabara, bya bindi byo muri rusange, ariko gutinyuka kuba yaza mu rugo ntiyabishoboraga. Iyo mibiri yose twashyinguye yarazaga, ariko ntiyashoboraga kuba yagera muri twe ngo agere nko mu rugo wenyine, aze wenda adusure. Hanyuma rero muri uko kwezi twamuhaye mu imbabazi, nibwo mu kwezi kwa kabiri twamuhaye imbabazi mu kwa mbere, mu kwa kabiri umubiri w'umutware wanjye wari warabuze burundu, kandi ahantu yiciwe hari hazwi, iruhande rw'aho twari dutuye abamwishe urumva bari bahari, ariko berekanaga hatariho, turashakisha turamubura burundu. Ariko mu kwezi kwa kabiri tugira umugisha ukomeye, umuntu umwe waruje kwiyubakira etaje, barimo bakora amakorone bagwa ku mubiri w'umuntu, bahita bahamagara abantu baravuga bati mukirwa mushakisha uyu muntu ni Theoneste Karanga, umugabo wa Faina, kuko niwe muntu wiciwe muri aka gace arabura burundu, kandi ibimenyetso biragaragara. Tugira umugisha dusanga rero niwe, hanyuma mu kwezi kwa gatatu turamushyingura, ibyo nabyo biruhura umutima wanjye. Mu kubona uwo mubiri rero wabonetse, nari maze nk'ese ndimo kujya guhingira aba bantu bafunguwe, twagiye gukora ibikorwa byo kujya kubahingisha.
muri ubumwe bwacu nyine dufitanye nabo mu biganiro twari twaragiye tubaha by'isanamitima. Umunsi umwe nagiye guhingira umwe muri abo bantu, maze kubona umubiri numbangiza ikibazo gikomeye, ndasubiye inkuru kuko ndayibwira abo bantu bafunguwe barayakira bate? Ubuse ndabigenza nte? Numva ndacecetse, ariko bigeze aho numva nane kuzabibwirwa n'abandi kandi ninjye mwarimu wabo, numva sibyo, mpita mpamagara mpamagaramo nka babiri muri bo ndabibabwira. Ubwo barangije kubyumva nibo bahise babwira amahoro, barakize. Dufite umuti wakiza abantu rwose Banyarwanda, nimugerageze imbabazi tuzitange n'abandi kandi nabo nibazisabe, nabo nibazisabe nabyo biraruhura abarokotse. Hanyuma babwira amahoro amwe tutabapfa dushaka kujya kureba mwarimu tukamufata mu mugongo. Baraje rero baradusura muri iyo minsi twamaze y'ukwezi kose tuba mu rugo kukira dutegereje kuzashyingura uwo mubiri no mu itabaro bari bahari. Ubu rero ndimo kubwira Abanyarwanda ko kubana birashoboka hagati y'abiciwe n'abiciwe birashoboka, ariko ni urugendo rutoroshye, umuntu ashobozwa n'Imana, ariko no mu ruhande rwacu nk'Abanyarwanda burya byakunda. Nsoje rero nshimira Imana yabanye nanjye iramfasha buzimira buhindura indindira mu murimo wayo n'abandi baha ubuzima ibaha agakiza. Hanyuma kandi nshoje mbwira Abanyarwanda ko imbabazi zihari, abantu turazifite, abantu ni nabo kandi nibasaba imbabazi bazihabwe kuko nazo ntago zibuze. Turabashimiye mwese, Imana ibahe umugisha. Turashimira itorero ryacu rya DPR, turashimira igihugu cyacu, Imana ikomeze kubaha umugisha mwese. Nshoje mbashimira, murakoze. Kandi numva nabwira abantu ngo nibinjire mu biganiro by'isanamitima bifite icyo bimaze. Murakoze. Ndagira ngo turebe urugendo aho rugeze nyuma y'ubuhamya, niba ngombwa dutekereza ko udukurikiye ashobora kuba akiri hasi muri bwa budaheranwa twavugaga, aracyari hasi naratera n'intambwe imwe, ariko hari uwo tubonye nk'umutangabuhamya wayiteye intambwe, yarayiteye yarageze. Ijambo ni ryawe, mahoro. Murakoze cyane. Byuze nibyo, icyaha kiraremera. Kampere ku wakoze icyaha, icyaha kiraremera. Kandi burya hari n'icyo bibiri ivuga ku muntu wakoze icyaha. Umuntu wakoze icyaha atihannye, bibiri iravuga ko ahinduka igicamuke, ahinduka inzererezi, ingaruka ziba ari nyinshi kuri we. Rero biranagoye kandi kongera gusubira mu maso y'uwo wahemukiye, cyane ko wamujijije ubusa. Umuntu umukubise umuziza wenda ko yibye, wavuga uti n'undi yari yampemukiye. Ariko twibuke ko Jenoside yakorewe Abatutsi ntacyo Abatutsi bari bakoze. Rimwe na rimwe no kugira ngo babicare n'aho babashakiraga ibirego kugira ngo bemeze abaturage ko aba bantu ari babi, ariko bari babizi ko nta cyaha bakoze. Rero ikintu gikomeye Imana yashyize mu muntu harimo uyu mutimanama. Mutimanama uhora kubaza ngo iki wagikoreye iki? Ukikubaza uri wenyine, ushobora kukikubaza uri mu bantu. Ni nayo mpamvu inshuro nyinshi abafunguwe cyangwa bakoze icyaha cya Jenoside bahunga bakajya kure y'abo bakoreye icyaha, nuko bahunga kubabona kubera icyaha babagiriye. Wa mutima uhora ukomanga, ariko uyu mutima ukomanga nanone abanditsi baravuze ngo uyu mutima ntago ari mubi, kubera ko uba uri kukubwira ngo garuka ku murongo, ngwino ukiranure bimwe wangishe. Burya nicyo uriya mutima ubuvuga. Icyo uba ushaka rero ni uku, icyafashe uyu mutima ni ukwemera, kuko icyaha waragikoze, ntago wagihunga ngo bikunde. Yewe n'ubwonko bwawe burabizi, niyo wava ahangaha ukava mu Rwanda ukajya kure, kure hose wajya ntuzabura kubirota. Uyu mutima wawe n'ubwonko bwabibonye, ntaho bwagiye buracyahari. Niyo mpamvu igikenewe ni igiki? Ni ukwemera. Uyu mutima ubikwibutsa kugira ngo wemere, kandi noneho wihane. Kwihana birakomera, kubivuga biroroshye, ariko kwihana birakomera. Nkurikije ibyo tujya tubona iyo turi mu mahugurwa, umugabo umwe w'i Nyanza yatubwiye ko kugira ngo ave iwabo ku Gasoro azi Nyanza, ntabwo yashoboraga kuzamuka uriya muhanda ngo ace ku bigega. Yaragendaga akazenguruka kubera ko yari azi ko ku bigega hatuye umuntu yahemukiye. Izo ni ingaruka zo gukora icyaha. Rero tuvuga ubudaheranwa, twakwingingira n'uyu muntu wakoze icyaha gutera intambwe yo kucyemera,
ko abakemeye tuzi ko bagize umugisha wo kubabarirwa ayo ni amahirwe abantu bahawe ariko uretse n'uwo mugisha wo kubabarirwa ni n'umugisha wo kubohoka harimo kubohoka kubera ko uyu munsi abo dufite bafunguwe bari muri uru rugendo rw'isanamitima batubwira ko bagenda babohoka bakize umukecuru umwe bahaha kurya indo baratubwiye ngo yakize gereza yo mu mutima yagendanaga iyo gereza y'umutima yarafunzwe nibyo arafungurwa hanyuma amaze gufungurwa ariko hari ibintu atemberaga yatubwira ati ntago nabyemeraga tunatangira ibiganiro tujyayo bwa mbere yaravuga ati ariko njyewe barandenganyije nge nta cyaha nakoze barandenganyije bari abantu barampemukiye nta kibazo uzaze wige ariko uko twize noneho tugera igihe tugiye imbere y'umusaraba n'imbere y'Imana hari icyigisho nyine umuntu yijyana imbere y'Imana we n'ubutabera bwe hamwe n'Imana icy'Imana ikubwiye ni igiki cyangwa icy'umutima ukubwiye ni igiki tugezemo hagati aravuga ati ariko burya ni njyewe twese turikanga ariko burya ni njyewe noneho ni bite tubwire bimeze gute umuntu umwanya mbivuge noneho ati burya wa muntu ni njye wamwishe rero kwemera ni intambwe imwe yo guhinduka kandi kwemera icyakozwe ni iyindi ntambwe yo gufasha abatoya kubereka ko burya icyaha cyarabaye ariko duhari kugira ngo tugikumire rero nari mbuze kuri urwo ruhande gukira birashoboka n'abantu babasha guhinduka icyakoze birasaba kwigisha cyane abanyarwanda bigishijwe igihe kirekire bigishwa nabi rero birasaba n'izindi mbaraga nyinshi n'abigisha ngereho ngo beza batarwaye ku buryo wigisha urwaye utanga uburwayi ufite mwigisha akwiriye gutanga ubuzima kuko ni nabwo dusabwa n'Imana gutanga Bibiliya yavuze ngo tubahumurisha ihumure twahawe n'Imana iri humure rero nkwiye kuba ndifite kugira ngo ndihe abandi rero iyo ni dukeneye abigisha benshi bafite ihumure rizima riturutse ku mutima ukize kuko iyo twigisha burya barakureba bakureba ibyo babwira nibo babeshya bakubwira ibyo babwira niba ari byo nawe usa nabyo dukeneye abigisha rero basa n'ibyo bavuga kugira ngo abantu bahinduke guhinduka byo hari ubuhamya bwinshi bw'uko guhinduka bishoboka ngarutse ku gihande rero kuri uru ruhande nanone fayina yatubwiye gukiri bikomere birashoboka kandi ni urugendo rutoroshye runagoye ariko dukwiye kwemera kugenda ruragoye rwose kubera ko rugusaba gufungura bya byumba byose n'ubundi ntago tuba twarabibitse kure biba bihari ariko igikenewe ni ukwemera byatubayeho tugatera intambwe yo kubivuga yewe tukemera no gukora icyunamo icyunamo tugikora muri iyi minsi irindwi mu minsi ijana dukomeje kwibuka ariko buriya dukwiye gufasha n'abakristo kugikora cyane cyane ngaruke ku cyo mwarimu yavuze ngaruke iwacu noneho mu kirukore tubigenza gute kuko ugiye gukora ubushakashatsi usanga mbihanganira abarokore kunyumva simbivuze nabi ndabivuze kugira ngo dukire ariko usanga abakristo benshi bararwaye kandi ariko nubwo barwaye bazi ko ari bazima bamwe abandi bihisha mu mwuka abandi bakavuga hari ahantu mwarimu igeze kuvuga avuga ati nyine ndagerageza ndasenga cyane kugira ngo nzigire mu ijuru kikare ari akamenyetso iwacu tureberaho depression abarokore iyo bihebye ntabwo babwira Imana ngo abababaye abadakizwa abo baravuga ngo Mana rero bariyahura reka tube mu magambo asobanutse ashobora kwiyahura udakizwa ariko twebwe abarokore iyo twihebye turavuga ngo Mana rero rwose ngo nyeza unyitwarire nyeza unyuri kubera ko tuzi ko kwiyahura bidashoboka ariko icyo ni ikimenyetso iwacu cy'umuntu wihebye tureberaho tukavuga ngo yo uyu muntu akwiye kuvurwa hari n'urwego agera ukabona akwiye guhabwa imiti rero ibyo ni ngombwa kubireba ni byiza rero ko abakristo dukwiye kwemera ko natwe turi abantu aya mateka ni ayacu yatugizeho ingaruka twemere gutera intambwe zo kuvurwa dusange abadufasha barahari cyakoze n'abafasha abandi mu isanamitima nabo biyongere kuko umubare ukeneye kwiyongera kuko urebye muri kushe zose z'abanyarwanda turarwaye uyu munsi twavuze kwibuka tuvuga jenoside n'abayikorewe tuzanyemo n'abayikoze
mu gihe kigoye rumva rero tugeze ahantu muti dukwiye kunywa nk'abanyarwanda usharira kugira ngo dukize igihugu.